Muri uyu mwaka wa 2024 ukwakira nibwo ibirego byazamutse byaregaga PDD bimurega gufata ku ngufu ndetse ntabwo ari gufata ku ngufu ahubwo yafataga ku ngufu abamenere cyangwa se abana bari underage bataruzuza imyaka y'ubukure ndahamya ndetse nzi neza ko nimba uhora kwize imbuga nkoranyambaga ntibabuze kumva ibyo bintu abantu benshi bacyumva iyo nkuru yuko PDD ashobora ko yafashwe bahise batega amaso ndetse baravuga ati nimba PDD afashwe byange bikunde abagiye gukurikiraho n'abantu bagendanaga na PDD mu gihe hasigaye iminsi 22 kugira ngo umwaka ushire bigiye kuba byasiga n'umuraperi Jay-Z yisanze mu kirego cya PDD cyangwa se Sean Combs kuri itariki turimo turavuganaho ku itariki 9 z'ukwa 12 haje kuba hagaragara umugore wari urimo urarega umuraperi Jay-Z ko yaba yarafatikanyije n'umuraperi PDD kugira ngo bamufate ku ngufu mu gihe uwo mugore yarafite imyaka 13 mu 2000 uno muraperi uzwi ku izina rya Jay-Z ariko izina rye nyakuri bamwita Sean Carter arimo araregwa n'umugore ugize imyaka 37 uno mugore urimo urarega umuraperi Jay-Z uzwi ku izina rya Sean Combs amurega ko bamufashe ku ngufu afatikanyije n'umuraperi PDD ufuzwe ubu ngubu ndetse n'undi mugore utabashije kuvuga izina ko bamufashe ku ngufu afite imyaka 13 mu 2000 birumvikana icyo gihe yari afite imyaka 13 fata imyaka 13 nurangiza wongereho indi myaka 24 ubu ngubu tuvugana uwo mugore urimo urarega afite imyaka 37 arimo urarega ko yafashwe mu gihe yarafite imyaka 13 imyaka 24 ishize usubiye inyuma tekereza icyo kintu uno mugore yagiye gutanga ikirego ariko agitanga mu buryo bw'ikirego mbonezamibanire avuga neza ko nyine uno muraperi Jay-Z yamufashe ku ngufu uno mugore akomeza avuga ko mu 2000 yatendize cyangwa se yagiye muri after party ya MTV Award ni ibihembo bitangirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri mustari buri muhanzi wese ahora rota kuba yabarizwa muri MTV Award birumvikana cyane ko iyo umuntu abaye mustari murabizi neza abana abakobwa baba birukanga kuri uwo muntu ufite izina rizwi ndetse no mugore akomeza avuga ko yagiye muri after party n'icyagiye ibirori biba birangiye abastari bakajya guhura n'abafana babo bakajya kunywa inzoga ibintu nk'ibyo ngibyo nyine uwo mugore akomeza avuga ati ndimo icyo kirori nibwo abantu babiri ariwe Jay-Z ndetse na PDD baje kuba bamfata ku ngufu undi mugore utavuzwe izina arimo aratureba uno mugore akomeza avuga ati kimara kuba nagera aho ngaho umuraperi Jay-Z icyo yakoze ni kimwe yankuyemo imyenda amaze kunkuramo imyenda yahise andyamisha hasi ahita afata ku ngufu igiye ibyo ngibyo byabaga umuraperi PDD yarari aho hafi arimo arareba ndetse n'undi mustari umuselebriti utavuzwe izina nkuko nabikubwiye barimo barandeba umuraperi Jay-Z amaze kuba yafata ku ngufu uwo mwana w'umukobwa bivugwa neza ko PDD nawe yahise akurikiraho ndetse nanone ngo uwo mustari w'umugore utari muravugwa izina na Jay-Z bakomeje kureba nanone umuraperi PDD nawe arimo arafata ku ngufu uwo mwana w'umukobwa birumvikana neza ko nyine byabaye umunsi umwe yavagaho undi akajyaho gusa uwo mukobwa we nta kindi yakoze uretse ko yari arimo aritegereza nyine arimo arareba buri kimwe cyose kijyamo mbere uburyo bafatamo uwo mwana w'umukobwa ku ngufu Jay-Z amaze kuba yabona icyo kirego arimo araregwa mu rukiko mbonezamibanire Jay-Z yahise akita ikirego cy'ubugoryi cyane ndetse avuga neza ko harimo ikinyoma gikabije cyane ndetse yavuze neza ameze nk'uwataka umwavoka wajyanye icyo kirego n'umeze nk'aho arimo ararega yabyanditse mu magambo maremare ayo magambo niyo tugiye kuba twagenekereza mu kinyarwanda uburyo ashatse kuba yasobanura Jay-Z yanditse avuga gutya iki kirego ni ikirego kibi cyane kitakabaye kibarizwa mu birego mbonezamibanire kubera ko iki ntabwo ari ikirego nyine kigomba kuba cyabarizwa iki ni icyaha ndahamya neza ko umuntu wese wagerageza gukora iki kintu cyangwa se wagerageza gufata ku ngufu umwana utaruzuza imyaka yakabaye afungirwa kure cyane ese mwebwe ntabwo ariko mubyemera ikintu kimbabaje cyane ni umuryango wanjye umugore wanjye ndetse n'abana banjye ubu njyewe n'umugore wanjye tuzajya twicaza abana banjye hasi mu gihe inshuti zabo zababajije ibyo babonye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri televiziyo itangazamakuru rimwe riravuga ikintu ngicyo ngicyo kibi kuri famiye tubasobanura ndetse tubabwira ukwikunda n'ububi bw'abantu batuye kuri nosi umutima wanjye ndetse n'ubufasha bwanjye mbabajwe cyane n'abandi bantu bari hano ku isi b'inzirakarengane batazi birimo birajyamo mbere bazajya bareba inkuru nk'izi
z'abantu barimo baragerageza gushaka indonke bagerageza kwambika amakoti aciriritse abantu. Ayo ni amagambo yahise atangazwa n'umuraperi Jay-Z n'umuraperi Sean Carter uzwi ku izina rya Jay-Z. Ndagira ngo ngwibutse neza ko uno mugore yari arimo aravuga ni Beyonce, nimba ubizi neza Jay-Z yashyingiwe na Beyonce. Uno muraperi we na Beyonce bashyingiwe mu mwaka w'2008. Icyo nicyo gihe aba bantu bombi bambikanye impeta byemewe n'amategeko. Ibi bije mu gihe PDD we afunze ndetse arindiriye ko bazamucira urubanza ku kintu bita sex trafficking. Kuko mubizi PDD byavugaga mu magambo neza ko hari abandi bastari ndetse bafite amazina akomeye bafatikanyaga gukora ibikorwa biteye isoni. Uyu niwe muntu wa mbere ugiye kuba wagaragarane nawe urezwe nyuma yaho umuraperi PDD afungiwe. Ikibazo twakibaza, ese uno muraperi Jay-Z ari buze ko yabitoka cyangwa se nawe nibyo, kubera ko ibi birego byabo ntabwo wakemeza ngo sicyo cyangwa se ngo nicyo. No kurindira tukumva neza icyo urukiko ruza kuba rwabikoraho, kubera ko nanone nimba ubizi neza umuraperi PDD nawe yari inshuti cyane n'uyu musore bita Jay-Z. Birumvikana cyane nimba bari inshuti birashoboka cyane ko bombi bashobora kuba barakoranye ibyo byaha, ariko nanone ntiwamuciraho iteka urukiko rutarabyemeza. Nimba ukunda ndetse ugashyigikira umuraperi Jay-Z nakubwira ati ujye ku mavi umusengere, kubera ko nibimuhama nawe ari buze kuba yagendera mu gatebo kamwe na PDD. Gusa nanone ikintu gihari ni kimwe, nuko uno muraperi Jay-Z ibirego byose arimo araregwa cyangwa se ikirego yahise agihakana byihuse cyane ataranatinda. Ese byaba ari byo cyangwa ntabwo byaba ari byo? Reka turindire wenda wabona uyu nguyu yari ubimburiye abandi n'abandi bandi bagiye kubabaza, kubera ko na PDD niko byagenze, umwe yarabanjije undi nawe ahita azakurikiye n'abandi bahita batinyuka. Ese Jay-Z we siko bigiye kugenda? Abamukunda mu mugendere ku mabi mu musengere cyane, mwakoze cyane kubana nanjye. Utibagirwa ukagenda udakanze subscribe ku muyoboro wacu wa YouTube. Ndi mu mvugo utegura ndetse nkanakugezaho ndi Oliver Regra. Ciao ciao, mugire Imana mutibagiye kugira amafaranga.